kwambaza. Mwaramutse neza Mr. Theo. Mwaramutse neza ndabumva neza cyane Sherina. Eh urakoze ubwo turi kumvikana hanyuma rero hari amakuru atugeraho. Yego. Yemeza ko ngo hari imodoka yaba yamaze guhira aho ngaho hafi na Goyiko. Ayo makuru se wowe uri kuri tele urabibona gute bimeze gute? Ya yego nibyo ko Sherina nabyutse kare nk'umunyamakuru mbyuka ngenda nshakisha inkuru ariko hano mu karere ka Musanze by'umwihariko mu mugi rwagati imbere y'isoko rya Goyiko rya Musanze koko hari impanuka ihabereye mu masaha atambutse. Ni impanuka y'imodoka y'ubwoko bwa Bralirwa cyangwa se izi modoka zizwi nka rukururane iba ihahiriye. Navuga ko ari imodoka nini yari itwaye ibicuruzwa bya Bralirwa, nibyo koko impanuka yahabereye? Hanyuma rero Mr. Theo wenda wowe uri no kuri tele uri kubireba neza cyane, ese hari abantu baba baguye muri iyi mpanuka, ese ubundi imodoka yahiye yose cyangwa se haje ubutabazi butabara nyine imodoka itarasha yose? Mu by'ukuri ubutabazi bwo bwabonetse, imodoka ntabwo igeze isha yose ariko yahiye ituruka ku gice cy'amapine y'inyuma, ndetse kuba impanuka ishobora kuba yaguyemo abantu nkuko byagaragaraga nkanjye wahageze kare abapolisi bakizimya iyi modoka. Nta muntu n'umwe wabashije kugwa muri iyi mpanuka, ntawe abantu bose baje kuvamo. Umushoferi wari utwaye imodoka yaje kumenya ko imodoka irimo gusha ubwo abaturage bavuzaga karuru, aza kuva mu modoka akuraho igice cy'imbere kizwi nka kabine cyangwa se kino abashoferi baba bicayemo kitikorera imizigo, aragicomora agishyira ku ruhande, noneho abona icy'inyuma kirimo gusha, niko kwitabaza inzego z'umutekano by'umwihariko ishami rishinzwe kuzimya iby'inkongi n'umuriro. Baza guhita batabara, baza kuzimya imodoka itarasha ariko amapine y'inyuma yote nayo yari yamaze gufatwa n'inkongi y'umuriro. Hanyuma se waba wigeze wenda kwakira umwe mu baturage bari aho ngaho cyangwa se n'umushoferi ngo mwavugana akubwire mu by'ukuri intandaro y'iyo mpanuka cyangwa se intandaro yaba yatumye iyo modoka ishya? Biragoye kuvugana n'umushoferi kuko yari agifite igihunga, ubwoba ni bwinshi, yari yagiye ku ruhande kandi inzego z'umutekano zari zamaze kumufata kugira ngo byibuze abashe gusobanura niba nta bindi bintu bishobora kuba byari munsi y'iyi modoka ngo hakurikiranwe bamenye icyateye inkongi y'umuriro. Ariko icyateye inkongi y'umuriro mu bigaragara gitangazwa na polisi cyane ko aribo bafite ubuhanga bwo kuba basuzuma nyuma yuko bamaze gukuramo ibicuruzwa byose byari mu modoka, bakamenya mu by'ukuri iki kibishobora kuba cyateye inkongi y'umuriro. Rero kugeza aya masaha urabibona nibwo impanuka ikibana, impanuka yabaye ku isaha 12:50. Ntabwo inkongi y'umuriro icyayiteye polisi mu bigaragara baragishyira hanze, ariko n'ikiramuka kimenyekanye, none turaza kukigeza ku bakunzi b'inganzo 250. Kugeza aya masaha ntabwo kiramenyekana. Urakoze Bwana Theo, wenda tugana no ku musozo. Si ubwa mbere impanuka nk'iyo ngiyo ibaye yaba mu karere ka Musanze no mu Rwanda muri rusange. Ese ibintu wabigereranya ute? Wabona se ko biterwa n'iki? Ese ni ikibazo cy'abashoferi? Ni ikibazo ubundi tuzi ko impanuka zibaye akenshi bavuga ngo umushoferi nuko yasinze, nuko yagize gute, imodoka yayitwara arangara, yarananiwe, ibintu nk'ibyo ngibyo. None si izi impanuka zo gusha ku imodoka ko dubona biterwa n'iki? Rimwe na rimwe kuri izi modoka navuga ko ariyo mpamvu rimwe na rimwe polisi ihora isaba abashoferi kuzishakira kontrole byihuse ndetse mu gihe gitoya. Navuga ko urwego rwo guhangana n'ubuziranenge bw'imodoka muri iyi minsi turimo, cyane ko iyi mpanuka yo gusha kw'imodoka wamaze kwiyongera ku muvuduko navuga utarusanzwe tumenyereyeho, ariko izi modoka zakabaye zisuzumwa mbere yo guhaguruka. Sinzi niba koko muri Bralirwa ibi bintu babasha kubikora buri munsi, ariko ndahamya nashidikanya ko mu buzima busanzwe n'izi modoka mu mujyi wa Kigali twarabyumvise mushi yasize ngo imodoka yahira kongoka, imodoka yahira kongoka. Biragaragara ko abakora kontrole y'imodoka cyangwa se kontrole tekinike y'imodoka nkuko usanzwe ubizi, iyo imodoka ijyanwa muri kontrole tekinike bakabaye bareba bagasuzuma ubuziranenge bw'imodoka. Ndamya nashidikanya ko izi modoka ahanini biba byatewe rimwe na rimwe impanuka ishobora guterwa wenda n'inkongi y'umuriro yavuye hanze cyangwa se imodoka ubwayo yashushe bikaza kurangira ihiye. Ni impamvu nyinshi zishobora kuba zatera gushya kw'imodoka, ariko ni ukuvuga ngo igisubizo ku gushya kw'imodoka nanone ni uburyo bwo kuyikurikirana nk'umushoferi akamenya ngo navuye muri kontrole tekinike ryari kugira ngo imodoka babashe kuba bagenzura. Nta kindi kintu ubona cyaba igisubizo uretse gutwara imodoka yo ubwawe wamaze kuyisuzumira ndetse ukaba wayizeye. Kuja muri kontrole tekinike ntibiwe kukuba byibuze ari uko babisabwa na polisi, ahubwo abashoferi batwara izo modoka bakabigira ibintu byabo. Ijambo rimwe ku Banyarwanda badukurikiye bafite impungenge bagize ubwoba. Ijambo rimwe ku Banyarwanda badukurikiye ni bahumure, polisi y'igihugu yatabaye imodoka bayitabaye nta muntu wayiguyemo, ni ukuvuga ko iyi ni impanuka itagira ubuzima bw'umuntu n'umwe yahitanye, ariko ni impanuka yari iteye ubwoba. Ni impanuka yari iteye ubwoba bitewe n'ingano y'inyubako zikikije ni impanuka yabereye, ariko ni impanuka ibaye mu masaha mu gitondo kare kare, ariko polisi yari maso yatabaye kandi navuga ko iyi mpanuka bije kurangira nta muntu n'umwe uhitanye. Nicyo kintu nabwira abaturage bumve ko nta muntu n'umwe waguye muri iyi mpanuka yabereye hano mu karere ka Musanze by'umwihariko imbere y'isoko rya Goyiko.
urakoze cyane bwana Theo gukomeza udukurikiranire hagize ikindi gisha wamenya ubundi waza kutubwira urakoze cyane Sherina urakoze cyane sawa sawa